Fata Birce. Birce. Dar nu mă dau, dar e mie de Birce. Ați văzut. O? Cum merge Amazi? Amazi, să nu abateți. Birce nu a copilat ce și Amazi. Cu Birce, Birce, o merge Amazi. Ne-a fost zângul Birce. Ce-am luat un meni. Asul. Birce, Hanca. Ariko seri ibi ni bikiri kunkorera. Ndandu agasuzugurugira Debora. Disi niyumvisha umuntu nkawe tumaranye igihe kingana gutyo akaba arimo kunsubara mu nzu ko yiboneye. Wowe ni gute utinya ukansuzugura ku nzu nishyura yanjye. Ndavuze wumvira hano ugende nzaba mu buzima bwanjye nawe ube mu bwawe. Reka wambabariye koko kuko n'ahantu mfite uko kujya koko kuse ndajyayo koko. Urumva ibyo bindeba ibyo ntibindeba habe na gato wasubira wanyibyara wajya kwangara wajya kwigira indaya ibyo ntibindeba mvira ha mugende n'ubundi nayo nkurambiwe iko mbabarira sibyo mbabara ndakwinginga siko n'abantu mfite wo kujya kuko nta amafaranga mfite mbabarira sibyo basi sinzongera kugusuzuka nzajya nkuri icyo ushaka cyose mu rugo turabakene kandi ntabwo nasubira mu cyaga pe reka ngerageze nshaka uburyo ndi bwinginge Rika wenda imbabazi Rika ndi mbabarira dore maze umwanya munini mfukamye ahangaha mbabarira pe ariko wa mukobwa wawe ufite ubushobozi bwo mu mutwe cyane abyangije bajya kuvuga ashinzwe umutekano yari akuntaze ndi mbabarira pe basi ikintu cyose uzajya nsaba cyose nzajya nyikora Ekitana mu bintu ne kumya kutitegereza ko cyane zibibazo. Tumwiyongoze. Uri tayari? Ndi tayari. Dutanguranwe. Genda funze nawe. Dutanguranwe. Twagiye ahubwo hakino re kuri. Kuri muri rukanga kandi ari wowe tuje dusanga. Uzi kugira ngo uze wirukanka ufite umuntu bwuzo nawe yirukanka gusige koko. Urambonera usuko mu mwanzu undi muri banda. Genda nza namazi mwibaza. Nyasa ni hano. Genda uje umbe ariko nakujya wumva. Dana ni
Ugeze. Ngiye guteka. Guteka aho byihore ngo nubanze unyoze ibirenge. Eh. Kishuro bundi bona nuna gukunda. Oza no munzara neza. Ese kudashyiraho n'isabune. Sha Bianca wabyihuye ejo bundi James yaraje aza kunyishyuza asanga simba aragenda none agarutse mu kanya aramfatisha arahansanga umva mbura hano umucikirana kandi nta mfaranga na lift kwere umva rero nanjye nk'umukobwa nase nyinga ubwenge bw'uburyo narwishyuramo mwinjiza mu nzu twagera yana aho urabyumva turaryama umva tumaze kuryama nasohotse cyane nsanga Debora yahabyinze nyenda muherekeza ngo nyine aragenda ngarutse nsanga umukobwa yifunze mu muryango mubwiye ati va munza Debora ninjire umva mbona yafunze umuryango we kandi inzu ninjye wiyishyura kwere urumva ukuntu ibyo bintu bibabaje ntekereza uburyo ndyamanye na James nakwiyuka inshinzi y'umukobwa tubana uburyo nta n'akazi igira ninjye wiyishyurira umva birambabaza cyane ubwo turashwanye mitamvuga terekana iyi zirenze ku ma stress hano ngaho umva ni stress ndumva nasoze mu mutwe natukombe nasu kubera iki atashakaga ko winjira ko twanduje amashukara nk'ahari we wayaguze Ah, narumwe ko ngo biramureba hiki se. Ah, nukambira inchinzi w'umukobwa nkiriye. Byanye sinzi rwose, ubwo biragenda gute noneho? Ngiki? Yenda kirase? Na musohoye da agenda mvira. Ngo? Ko numva bitoroshye. Yese ndakina, umva namuhaye kera kitwe kose. Yahise agenda mvira. Ubu ndaje ngukundira. Na mikino gira. Irukani bici vaho ngaho sha nubundi sinyikuda ngira mukobwa aranje na ndamwanga ngo turi bande ushatse kuvuga ko hari umuntu utatuzi ngiye na wanaye muri iki gihugu ubu hari umuntu utazi Maduwa Donald Trump wo mu Rwanda wowe usuryo ndasane hano nguri no kwirebuka n'usa ndasane nyine Ndasane se kutambira. Ngambo ya kuno sawe. Usa nkinguje ngugo. Wane urumva rwa rubicu umbwiye ngo tuze kureba buryo rutangiye kunyita ngugo. Uyu ngo ni bicu. Ko ndasane nkuje ma. Tukamita bicu. Ko bwa mwiza gute. Ata ngiye nitwane w'Imana hago we muzi kuri umwana. None se ugiye kandi dushaka hari ikintu dushaka kubwira. Igihe kimushaka kumbwira. Urukundo. Uruki? Nyine njewe n'uyu twashaka kugutereta. Mwashaka kunireta mwembe. Ngamere kuri wowe tangira numbe. Uri mwiza, uteye neza, ufite amabuno meza ariko nyagasani we. Noneho ufite amaguru meza, uteye nka ifarasi. Nyagasani. Noneho usa neza neza nka Meri ataratiritwa na vie bakiri abasore n'inkumi. Urumva ko usa na bike rwose. Ariko kana kumira. Usa na bike. Waranje kuvuga? Waranje kuvuga? Ago wishimye. Waranjije kuvuga? Uri kubona bisekeje ngiye ndaje gushinyikana namwe. Nuse ko utangiye kubirakariramo kandi nanjye naratereta ngo wumve byibura wumve ko ngiye nimbe mitomo yanjye gukuru. Ngana yavugishwa ibyo uvugishwa ngo anumve.
uri mwiza pe uri mwiza cyane uri bote mu mahwa muri feru murambote yaje uri moto ingo uri modoka muri feru je ni yaguhagarika pe n'izina ry'Imana tugendanye mu muhanda nka ruha uri cyanya munini wahitumeka pe Icyo kuri kuvugisha kuri pe n'umukobwa ni mwiza pe guhera hasi kugera hejuru nge namwitegereje rama nino misatsi izina ry'Imana Ese pagisi je nawe nkubaza ngorarizwa n'iki mane ukanyihorera wambwiye ikintu wabanye. Babari umbwire n'imbare n'umuntu wagukubise tugende tumuhiga tumukomagure tumuteranire ubundi n'amajembere tuyakuremo. Byibari ijoro ribaruwa riraye. Hari umuntu wapfuye se basi? Mane nyine ntapfuye ariko birenze no gupfusha tu. Byagenze gute mbwira mane utangiye kuntera ubwoba? Man. Nuziwa mukobwa tumaze iminsi dukundana. Yapfuye se? Nimwe yanyanze burundu tu. Man. Umugabo arifata kare ukajya ngo hari umuntu wapfuye urunduruga rufite ibyarunga bingana gutya koko. Ukarira ngo banyanze burundu burundu. Ah. Uzikona nzikare n'ikindi kintu cyabaye koko. Upfusha no gusahorwa koko. Yo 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 yo. Impamvu uri kubivuga no kutarakunda umuntu ngo umwemarire. Uziko niya kwanze no kurya bikunanira. None iyo ndi muna kuvugishije uba umva mukura amenyo. Nurushishuka rwica nta kintu rugutwaye. Iyo niyo mpamvu ntagikunda umukobwa umwe. Reka nkutere story. Kuva 2018 nigeze gukundana n'umukobwa. Uwo mukobwa naramukundaga cyane pe sinzi naho urukundo yankundaga ariko nawe ndabizi ko yankundaga cyane. Iyo yanyangaga naburaga amahwema kurya bikanga naryama bikanga nkahaguruka ngongera nkagenda ngongera nkaryama bikanga nkabura amahoro urumva ku buryo nanjye niyo nahuraga n'inyoni yipfishije hari narayihitanaga iyo yanyangaga noneho kwiyunga nawe byarangoraga nkumva mbaye umusazi nyine pe naramukundaga batanye ariko noneho igihe kimwe yaje kunyaga burundu aranyanga ndatakamba biranga abavandimwe baratakamba biranga na mama wanjye nkunda cyane aratakamba biranga arangije icyo gihe nyine yaranatuborotse nibuka noneho agahinda karagenda karanyica nibuka ukuntu inshuti zari zizi ko dukundana ababyeyi bose yaba papa na mama na nyogokuru nari narabimubwiye naramweretse n'amafoto inshuti byose n'abahisi n'abagenzi bose babizi ko dukundana aragenda nyanga gutyo ku buryo na mama wanjye nkunda cyane yansabiye imbabazi aranga mu karita za leta natuboroka nk'uko nari maze kubikubwira kuva icyo gihe nafashe umwanzuro ko utazongera gukunda umukobwa umwe noneho ngo nanamwimariremo nahise mfata umwanzuro ndavuga ngo aho kugira ngo njye mbabara umukobwa ngo yanyanze kubera mukunda wenyine ndiri ijisho nirindirire
nafashe umwanzuro wo kujya nkunda abakobwa barenze umwe benshi cyane ku buryo nzajya ndiririra ijisho iri ngiri riseka.